bamucisha mu cyuma barareba babona ntacyo babikoraho naho kumbe kubera ko amagufwa yari yoroshye tutabizi aho umushinwa yakoraga kahitaga kagira ikibazo ubwo kari kakiragahinja kataruzuza n'ukwezi noneho umushinwa yakora ahantu hagahita hazana ikibazo ahakoze hakazana ikibazo ahakoze kubona hazana ikibazo akoresheje intoki gusa kwa kundi nyine ubona abashinwa bari gucapurisha nyine bagorora umuntu bagira ibiki bareba nibyo none aramusuzumye aramurebye amaze kumureba ubwo ni wa mudogiteri Nsendi yumva Ernest yari yaturutse icyo gihe rw'inkwavu yajyanaga abantu bafite ubumuga akabajyana azaririmba kubabagirayo niyo bajyaga kubagirwa arangije arambwira atumva mama we ati umwana wafite ubumuga bwihariye aturabona ko ubumuga bwe rwose ari indengakamere ati ingingo ze zose ziramugaye guhera ku bintu by'ikirenge kugeza ku izosi ati umutwe wonyine niwo muzima ati rero hagati yaho nta muganga wasa n'umwana kuva ku bintu by'ikirenge kugeza ku ijosi ati amagufwa ye yose ati ntabwo akomeye ni nk'utuntu imana yashyizemo kugira ngo iremere ihinjyamo ati naho nta wundi muganga ushobora kugira icyo akumarira ati keretse imana yonyine ndabasuje mwese mukomeje gukurikira Freemax TV kandi nizere ko aho muri hose mumeze neza n'ibihe bikomeje kumera neza muri kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur uyu munsi turi mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Ngoma aho twasuye umuryango ufite umwana ufite ikibazo gikomeye cyane cy'amagufa mu ngingo ze cyane cyane ariko ku maguru aho bigaragara namwe ku mashusho murabibona uburyo amaguru ye yabaye cyangwa se amagufa yo ku ngingo z'amaguru yagiye amera angariyo turi kumwe n'umubyeyi we mama we ariyo tujye kuganira muri aka kanya atubwira byinshi ku burwayi bw'uyu mwana ndetse n'uburyo bwaje mama mwiriwe Widiwe amakuru meze murakomeye none amahoro turakomeye rwose n'amahoro ntacyo turashimye imana turashimye imana witwa nde ikimana igenere Ernestine ko nitwa uri mama w'abana bangahe mama w'abana batandatu ema uyu nguyu ufite ikibazo yitwa nde yitwa niyo nsengareza wose Nyasenga ubwo ni Elize Elize afite imyaka ingahe 15 yavutse 2006 15 hanyuma Elize ikibazo afite byagenze ute niko yavutse byaje akuze byamugendekeye gute niko yavutse kuko nabibonye umwana akimara kuvuka byahise bigaragara ariko ukabona bitari kugaragara cyane ari akantu gato rwose akaguru kamwe niko kari gafite akabazo ubona ari ntacyo gatwaye ubwo rero mbibonye ntangira ubwo bambwira ngo ninkurikirane umwana mujyane kwa muganga bashobora kumuvura ndagenda njya ku bitaro by'ikibungo abanyabuzima baranjyana baranshugurikira tugereye ku bitaro by'ikibungo tugezeyo bampuza n'abashinwa abashinwa bamucisha mu cyuma barareba babona ntacyo babikoraho naho kumbe kubera ko amagufwa yari yoroshye tutabizi aho umushinwa yakoraga kahitaga kagira ikibazo ubwo kari kakiragahinja kataruzuza n'ukwezi noneho umushinwa yakora ahantu hagahita hazana ikibazo ahakoze hakazana ikibazo ahakoze kubona hazana ikibazo akoresheje intoki gusa kwa kundi nyine ubona abashinwa bari gucapurisha nyine bagorora umuntu bagira ibiki bareba nibyo ubwo rero ubundi birangije ifoto barambwira ati nta kintu kigaragara turi kubona ati noneho mujyane nihashira imyaka itanu azaba yarageze mu gihe cyo kugenda uzabona kumugarura ubwo rero muri iyo myaka aho nakamusubije kibungo sinamusubije nagiye kumukingiza muganga arambwira ati umva ati hari umuganga usigaye za rw'inkwavu uri pati nasiri kurihira abantu rw'inkwavu rwose ati pati nasiri kurihira abantu nubwo waba udafite ubufasha ati nasiri kurihira abantu tari umuntu uri kuza rw'inkwavu ugahita abikora capu rwose ambariza igihe azira amaze kumbariza itariki barayimbwiye barambwira ati ubwo ni ugutega rero ukajya ikabarondo nako ukajya ikabarondo wajya ikabarondo ugahita ujya ugafata moto ntago ruhaza ntago nari mpaze ugafata moto ikujyana rw'inkwavu ati kandi uzazinduke tuwo muganga hagera kare na imodoka ubwo naraje ndapagasa amafaranga ndayabona
imodoka rero ndayitega ndagenda maze kugera irw'inkwavu nahageze nka saa kumi n'ebyiri uko bambwiye ngo nzinduke ngira ngo n'iminota nka cumi n'itanu uwo muganga araza aduha nomero maze kuduha nomero ubwo noneho atangiye kudusuzumira aza kutubaza ngo za taransiferi ziri asanga jyewe nahubutse nagendeyeho nta na taransiferi najyanye ariko ubwo icyo gihe hari umuntu wari wampaye agatelefoni ngo nkitwaze ngo ngumye numve uko bimeze ndahamagara mpamagara inaha tibaranyangiye jyewe kubera ko nta taransiferi najyanye ubwo wahita uhambariza umuganga wakoraga ati ko hari umuntu wagiye nta taransiferi bigende bite ahita ambwira ati yaranje ugende ujye ku kigo nderabuzima cyaho rw'inkwavu bayiguhe akwangire ariko bayiguhaye ndagenda bikoze ubwo ku kigo barayimpa yamaze kuyimpa nsubiyeyo subiyeyo ubwo mu muganga nibwo yambwiraga nshengera ngo uvuye ikibungo atareka amatakira ngo yiwe ntawe uko ndicara aze kwicara ndarambya bakambwira abandi bakanca intege ngo ubwo yakwirukanye nyine ngo ntacyo ari bukumarire ariko nayo ndavuga nti ndahava yuriye imodoka atashye n'ubundi nicyo cyanzanye ubwo ndicaye amaze gusuzuma bari aho agiye kureba abo yarabaze bari aho mu bitaro barwariyemo arabasuye arangije aragaruka ati n'ubu cyicaye aha ndacyicaye ateregare utahe nanga gutaha arakomeza aratembera aho mu bitaro ageze haje agarutse agiye kurira imodoka ati mama we ati n'ubu ati vayo nkurebere ntazagera ikibunga iwanyu kantera amabuye ngo sinakwitariye ku mwana ubwo turinjiye umwana aramusuzumye aramurebye amaze kumureba ubwo ni wa mudogiteri nsengi yumva Ernesti yari yaturutse icyo gihe rw'inkwavu yajyanaga abantu bafite ubumuga akabajyana azaririmba kubabagira ye niyo bajyaga kubagirwa arangije arambwira atumva mama we ati umwana wafite ubumuga bwihariye turabona ko ubumuga bwe rwose ari indengakamere ati ingingo ze zose ziramugaye guhera ku bintu by'ikirenge kugeza ku izosi ati umutwe wonyine niwo muzima ati rero hagati yaho nta muganga wasa n'umwana kuva ku bintu by'ikirenge kugeza ku ijosi ati amagufwa ye yose ati ntabwo akomeye ni nk'utuntu imana yashyizemo kugira ngo iremereho inyama ati naho nta wundi muganga ushobora kugira icyo akumarira ati keretse imana yonyine imana yonyine niyo ishobora kugira icyo ikora ati nawe nta muganga niyo wazenguruka isi yose ubwo rero muganga ndamubwira nti yewe icyo namubwira nturakoze ubwo umaze impaka nahoraga mvuga ngo ni ubukene ngo umwana wanjye ari kuzira ubukene n'abandi bakambwira ngo ari kuzira ubujiji bw'ababyeyi be ngo ari kwanga kuvuza n'ubwo umaze impaka ariko ndagenda namuganga mva unyandikira agapapuro nti kuko abantu benshi bambwira ko ari ubujiji no kutamwitaho ntuzaza bimbaza nge nkamwereka ubwo akigiraga urupapuro ararumpa ndaza ngeze ahari nubwo bambazaga ati bakubwiye gute ntiye ntibambwiye ko umwana wanjye atashobora kuvurwa rwose afite ubumuga bwe bwihariye ariko arambwira ati mama watihangane tihangane ukomere ikibazo ntabwo ari icyawe wenyine ati jya ukora mu bintu by'amagufwa abantu bameze gutya barahari benshi ati benshi ntugire ngo ni uwawe atubwo rero igihe ukibasha kumutamika akarya cyangwa ukanabimwegereza akabyiha ubwo atubwo uzi ubikora wishimye nanjye ndaza rero ndavuga ntubwo ni uko nyine akaje karemerwa nta kundi umwana tubana gutyo noneho rero igihe kigeze igihe cyaje kugera numva ngize ishaka ko umwana wanjye yajya ku ishuri ariko mbiburira ubushobozi kuko naramureraga nkabona ari kuvuga neza n'abamusize n'aha ngaha aho kugira ngo uje ashaka wenda atume nk'abandi agatuma uyu ntaza akansobanurira ibyo bamubwiye neza ndangije ndavuga ntisha uyu mwana rwose agiye ku ishuri yakiga ntangira gushaka ubufasha rero ngo ndebe ko umwana yakiga ndagiye muri za karitasi zo mu za diyoseze zo mu bagatulike ndaburiwe ndashakishije hose ubufasha ndaburi yemwe baje no kumbwira ngo hari naho bita ngo ni mu rugo rw'amahoro ngo bajyaneyo abantu bafite ubumuga gutya ngo bakabarerera naho hose narashuguritse ngo ndebe ko bamunjyana wenda nkavuga ntiyageze nk'aho ngaho
baza bamunjyanira ku ishuri naho rwose ndahabura bakambwira ngo hose baruzuye ngo ntaho namushyira. Ndangije njya no muri leta rwose njya mu karere ku karere navuye nk'imigendo njya ngirenga nk'icumi ubwo mbyirukaho rwose mbura ubufasha. Ndangije ndavuga ntubwo ni ukuhombya arabyimenyera nta kundi ndaza ndituriza rero rwose mbivamo ndabyihorera. Wenda uretse ikibazo cy'amagufa yonyine ahandi hose ni muzima nta rugingo rundi rwangiritse uko se kuri murumva ko ingingo se zose ari amaboko ari ibitugu ari izi ntugo ari imbavu hose nyine wowe nakafite ikibazo urumva ko umutwe wonyine ari wo muzima ubwo urumva kandi hose afite ikibazo. Hanyuma amaguru ye kugira ngo ahitame kuri cyangwa yigonde kuri ariya magufa byagenze gute uko yakuraga uko yakuraga uko bwacyaga bwitwa ejo ni kuba umuga bwarushagaho kwiyongera noneho nahamariye kuba umwana agahaza gerageza guhagarara nko ku kintu ngo arebe ko yatambuka gatitira bikamunanira neza ubwo akitura yakitura rero rwose naha n'akandi kasaga nk'akari ku murongo ukabona nako gahise gahitamo naho atangiye kugenda kururuka yakururuka yahura n'akantu yakagonga yasunduka ubwo nanone hagase nkaho nkahacitsemo kabiri hakongera hakabyimba hageraga gutya ntihacikemo kabiri ngera narakanda gukagira ngo akagufwa kacitse noneho ngezeho ndabase ibi bintu naza mpora kwa muganga buri munsi ndatuze ndabyihorera rwose ubwo nk'ubu urabona ko dutuye mu gitaka kibi gifata nabona narazaga n'abamvuye nk'umirimo yanjye nasanga byabaye nk'uko ubwo nkahita nkuberana nkamukarabya mama kumukarabya nkamwambika nkamusiga nkajyana mu burire nkaryamisha nkorose ubundi nkabyihorera nkaza mfata utuzi nkamukanda ubwo Imana yabishaka nkongera nkabona arongi aregutse aricaye gutyo nuko rwose nabo baye mu buzima nkumva nanone guhora kwa muganga buri munsi njya kuvuza iyo mvune ntago nari bo bivemo kuko byabaga buri munsi yabaga akina nk'abandi bana nk'umwana umwe yakoraho ukumva ati mama ndavunitse ndapfuye nanjye ubwanjye kiri umwana kwa kundi umubyeyi akura umwana ku buriri namukuraga nko ku buriri nihuse namutereka hariya nkumva ararize cyane ngo uranyishe kuvuga byo yahise avuga ntabwo kuvuga byigeze bitinda rwose yahise avuga nk'uko muganga yambwiye ngo umutwe ni muzima ubwo byose akabimbwira turanyishe mama uranyishe ubwo rero ubundi ndangije ndabyihorera nkaza mbyuka nkigenda nkamusigaho ku buriri kabugaragurikaho kugeza ubwo azashaka uburyo ari bubuveho kabuvaho kajya hasi akajyaho abandi bana bari ubwo mu buzima bwe mbubamo gutyo. Ubu ngubu wagize imyaka 15 amagufa yaracyoroshye kuri urwo rwego asitara ku kintu akavunika cyo kwa noneho bimaze iminsi mbona atari ku gerada maze iminsi rwose nk'amezi nk'atandatu arashize noneho mbona atongeye gutaka banza hari kugenda wenda hajyamo akantu hanyuma kuri yagenda yicaye hasi abasha kugera kure oya ntago agera kure ntaho wohoze ubona ko yahoze yinoba nyine kubera mbura yumvaga ari gushira nyine mujinyu katura kuri ntago abasha kugera kure naho nyine abandi bana baramukunda bakaza bakamusangaho bakamukinishirizaho ntago agenda kure. Hanyuma mujye mwicara mukaganira nawe mukamubaza uko yiyumva uko amerewe ibyifuzo bye turaganira cyane rwose araganira hari na mukuru we baba bari kuganira cyane akunda ubwo mupira abakinnyi bose babazi baraganira rwose ugasanga we iyo yagiye ku ishuri arimo araza amubwira abakinnyi bimu abo bagurishije abo bagize ibiki byose ari kubimubwira ubwo mbese uwasigara ari nk'umunyamakuru wiwe akaza akamusomorera ibyo yumvise kuri radiyo byabaye sigara yumva radiyo cyane arayikunda cyane ubwo arakururuka akagenda akirirwa yicaye impande ariko se ako gakobwa kafata nta kibazo kihorere
komeza tubwire. Ndi arayikunda rwose ubwo ibintu byose ubona ari kubikurikirana cyane. Ntago jya babaza impamvu atari kujya ku ishuri. Oya ntago azayitubaza impamvu ntago ayitubaza kuko uruhare rwinshi namujyanaga bireba. Nk'ubu akarere kambwiye ngo nimujyane ku kigo namukijije naramujyanye. Ma umuyobozi w'ikigo baraganira amureba baravugana rwose nibwambwiye ati se mama ubu uyu mwana urabona koko yakiga aha hantu urabona yakiga muri aba banyeshuri bigashoboka ubwo rero iyo nabaga ndi kugenda yarazi ubwenge wazi ubwenge ku bintu ubone ngo ariceceke arabizi azi gusobanura ijambo kurindi iyo nabaga ndi kugenda yarabibonaga nyine ntago ari bumbaze ngo ntiyagiye ku ishuri kandi abona nta bushobozi ndi bubona ariko mwumva afite inyota nyine yo kumenya nawe gusoma kiga nk'abandi abafite inyota kuko mu mese yashize mperutse kumuganiriza amubwira ati se ubu ngubu koko ubonye nk'ukuntu wakiga nk'umwuga wakiga nk'uwe yahise ambwira ati jyewe icyo nakora nakiga gukora amaradiyo nkiga gukora amatelefoni n'amateleviziyo iki kintu yahise ambwira ati ibyo nabyiga rwose mbonye uwo mwuga nawiga kumva ko afite ubwenge ari kureba uburyo ejo agomba kubaho hanyuma mama dusoza n'iki wabwira abadukurikiye muri aka kanya icyo nababwira ni uko umwana rwose mbonye bufasha umwana wanjye akiga icyo kintu nicyo kingoye nubwo mu bundi buzima bwe bungoye nk'ubu ngubu uko aba ari gukura urukukura abona bari mu ivumbi abashaka isabune imukarabya ariko nta byo umuntu arabyihanganira kuko n'umwenda ubwo wambara iyi kabutura imuhaye ko zishyane mara icyumweru kindi cyumweru iba yacitse yatanyutse kandi ubwiyo yatanyutse iri kuyizana ububona atishimye ububona babaye nyine ko muri kumuha ibyacitse abandi bari kwambara ibisima hanyuma waduha telefone kuburyo nk'umuntu wakenera kukuvugisha yakubona akeneye gusura umwana cyangwa se no kumwunganira mu buryo runaka telefone nayigu yego 07 8 13 14 16 62 62 ibaruye kuri nde ko kuri se nise yitwa twizeye imana ndereye kwiterize ibyiza amakuru mwiza witwa nde amazina yombi n'insenga ibizeuze mfite imyaka ingahe 15 ize urumva umeze ute urumva umeze ute ntaribi urumva bisawa mama yambwiye ko wakundaga kuvunagurika cyane buri munsi wavunitse ubu ngubu bimeze gute ntabwo mbizi ntabwo uherutse kuvunika ubu ngubu wumva bimeze gute mbwira nyine wumva bimeze gute wumva ukomeye neza nta kibazo bambwiye ko utarajya ku ishuri kandi ufite imyaka 15 yigo ufite isoni ariko umuhungu ugira isoni gutya umusore ungana nkawe uzi gusoma se cyangwa kubara ntabyuze no kubara ntabwo ubizi kwandika nabyo ntabyuze izina ryawe ntabwo uzi kuryandika utangomba kuza uryo uzi kuryandika nibura sibyo kubwira mukuru akabikwigisha sibyo rero reka dusoze ni nk'iki wabwira abadukurikiye icyifuzo cya Belize ni iki nuko nabona ubufasha njya kwiga wumva wajya kwiga icyerize ubonye ubufasha mbwira wigira isoni ntacyo nahita menya
Inshuti za Afrimax TV nkuko mbibona Elize niwe twaturimo tuganira nubwo kwirekura ngo avuge bitamworoheye yagize isoni nubwo bitangaje umusore ungana gutyo gira isoni ariko nta kundi ariko uko mama we yabivuze ni umwana ufite imyaka 15 umusore imyaka 15 kugeza uyu munsi ntarabasha kubona amahirwe kuba yajya mu ishuri nubwo nubundi buzima bwe butoroshye nkuko mama we yagiye abigaruka ariko icyifuzo cya mbere afite ngo nukujya kwiga ariko akiga ibintu bijyanye n'ubukanishi ubukorikori bwo gukora ibyuma by'amaradiyo amateleviziyo ndetse n'ibindi akaba arizo nzozi ze ariko kugeza uyu munsi akaba nta bushobozi bwo kuba yabona uko ajya kwiga ibyo bintu ushyizeho n'ubumuga anafite utoroshye akaba rero basaba uwagira icyo abona wagira uko ashobozwa kurusha uko bameze kuba yafasha uyu mwana haba kujya kwiga ndetse no mu bundi buzima busanzwe kugira ngo ubuzima bw'umwana burusheho kumera neza turashimira mwese mwana natwe umunsi kundi kandi mwakugira ibiganiro tubagezaho imana igisubizaho mukura aho dukurikiye ku nshuro ya mbere ntibagirwe gukora subscribe kuri Afrimax TV mwari kumwe nanjye Ngabo Jean Pasteur